urugendo rwanjye rwari rukaze, ntabwo rwarangiye. Bantegetse kuzajya mpora nsubirayo. Uko nari meze niko meze, keretse hagati aho nimba haravutsemo Barafinda utari uyu w'umwimerere. Haro haro, Barafinda se kuko Fred uraho? Yego, muraho neza muntu wanjye. Mukomere Hanyuma cyane. turakomeye cyane, mumeze mute? Natwe turakomeye, twahasesekaye nimugoroba tuzanywe na ribu. Abaribu bahatugejeje nk'uko batujyanye nako batugaruye na konvoyi zabo. Hanyuma abantu bafite impungenge z'ukuntu warubayeho, warubayeho ute? Nari mbayeho mu buryo buteye impungenge cyane kandi bukaze, urugendo rukakaye cyane rutigeze rubaho ku isi ya Rurema. N'urugendo rumeze gute? Umuntu nkanjye uzi gusoma no kwandika, ubwo abatazi gusoma no kwandika ubu ntibagowe cyane. Ubu rero urumva rero urugendo rwanjye rwari rukaze, ntabwo rwarangiye. Bantegetse kuzajya mpora nsubirayo. Bagutegetse kuzajya uhora usubirayo? Yego, kandi buri nyuma y'ibyumweru bibiri na buri kwezi. Nyuma y'ibyumweru bibiri na buri kwezi. Ibice bibiri, ibyumweru bibiri mu kwezi, ubwo ni ibyumweru bine. Subirayo ni ukwezi kwarangira nako nkasubirayo. Ubwo nayo ngayo makuru ateye atyo. Ariko impamvu ntizumvikana n'ubundi, zose ziri munsi ya zero. Bigeze gutangaza ko ngo basanze urwaye, bagira imashini sipima umuntu bagasanga arwaye, cyangwa ni ukukureba nk'uko nkureba nawe ukundeba gusa? Ibyo byose ni ugutekinika, ntibibaho. Wowe ko twavuganye twabanye, wowe wabonaga ndwaye. Uko nari meze niko meze, keretse hagati aho nimba haravutsemo Barafinda utari uyu w'umwimerere. Babifitemo inyungu nibo n'ubundi biyishurira, baniyishura. Urumva, nibo bishura. Njye se ko ntijyanyeyo, ntajyanyweyo n'umuryango wanjye, ntajyanyweyo n'inshuti zanjye, ntajyanyweyo n'abaruda kazi. Ukujyanye niwe ukwishura, kandi ukujyanye niwe ugaruka akasinya akanasinyura. Ni ukujyana agasinya akongera akasinyura akugarukana akukurayo. Hanyuma hari imiti se bigize bakwandikira? Birumvikana. Ibyo ngibyo byose nuza tuzabivugana mu buryo burambuye, mwereke na gihamya nibwo uzabyemera neza. Hanyuma bagukurikira bagukundaga bari bafite impungenge zawe, bavuga bati Barafinda arwariye indera, bafite impungenge, tubabwire iki muri kano kanya? Ndahari ndakomeye, nta mpungenge zibyatera. Njye ndahari ndakomeye, Imana yarandinze, Imana icyandinda kandi izandinda kandi zakomeza ikora umuti. Muti ni igifute, niyo wawufungura ntufunguka. Ni ukuvuga we, uwo muti twakoze ni umuti w'agatangaza w'akataraboneka. Urumva, ni uburyohe bw'ibihekane, ntabwo ntacyawuhungabanya. Hanyuma Barafi, urakomeza gukora politike, urabihagarika, biragenda gute? Ni iki gikurikiraho kuri wowe? Politike niyo nganzo yanjye. Imyaka igice cy'ikinyezana maze ni politike gusa, niko kazi nsigaye nzasigara nkora kugeza igihe tuzahura n'Imana nkayishimira kwa ubwo yampaye politike nziza yanogoteraga mu rutirigongo. Abantu bose ahubwo ikabatogoteramo bakaririmbaho kubakora ka mu kirenge. Hanyuma umuryango warawusize, urumva birumvikana, ntabwo iyo urugo rubuzemo umugabo byanze bikunze hari ikintu gihungabana? Wasanze hari ikintu cyahungabanye? Tubwire ukuntu wasanze umuryango umeze. Byinshi byarahindutse. Aho nta rindi havutse ibyuho. Ibyo byuho urumva, no nk'abanyamakuru nkamwe
nko mu Bavu TV mhm urumva aho narindi n'abandi bose babaye birumvikana n'abandi babo hafi n'abakure n'Imana Yesu Kristu Nabi Muhammadi n'ababuda bose barahabaye no kuvuga yadagendaga basana ibyangirikagaho narindi ubu noneho nahasesekaye nanjye ubwo urumva bigiye kuba uburyohe bw'ibihekane ahubwo ngira ngo bizaba n'ibimane nsubiza madamu mbaze ukuntu ibyishimo afite bimeze sawa murakoze cyane urakoze cyane rwose rero nguko rero ngayo nuba umubonye ko wambwiraga mu kajagari hanyuma umeze ute tubwire ibyishimo abantu bari bategerezanyije amatsiko yo kumva n'ukuntu uzaba umeze ni nafungurwa ubungubu amatsiko yawe ameze ati njye nishimye rwose kabisa umva yewe Imana yakoze umuti twamwishimiye reba kugira ngo nawe nyine urabyumva hariya warahabaye ukuntu umugore nawe yasigaye birumvikana rwose umuntu aba yigunze areba ubuzima mva ari inzira ndende ari akarengane k'ibihekane ariko iyo yaje rwose uba wumva ususurikiwe nyine wumva Imana nyine ihabwa icyubahiro nyine rwose niyo mpamvu rero nyine nishimye by'akataraboneka hanyuma uko wamubonye n'abadukurikiye muri kano kanya wabonye yaba ameze ate yarahindutse yaba muri fiziko cyangwa se muri mental mu bitekerezo wabonye ameze ate mu bitekerezo ni wa wundi ariko ku mubiri nyine mbese kubera ko iriya miti nyine bo yagenda nyine asa nk'umuntu yamubyibuhishije ukuntu ariko mu bitekerezo ni wa wundi none mwabyakiriye mute mu muryango no muri ruda nk'ishyaka bose muri ruda twabyakiriye neza abaruda n'abaradakazi n'ubu turi kumwe dutaramiye hano nyine iwacu i Kanombe bishimye cyane rwose bumva bamwe baraye rwose mbanza hari baraye mu modoka baza kureba umuruda wawo akimara kugera mu rugo twavuganye turaganira iminota itari myinshi cyane ariko twaganiriye ameze neza rwose icyo nababwira cyangwa se n'abandi bose bababwira ni uko perezida wari udahagaze neza kuba ari muri biriya bitaro nubwo yari amaze igihe kinini barabizi abantu ko yagiye tariki 17 z'ukwa kabiri bakaba bamurekuye tariki 16 z'ukwa karindwi urumva n'amezi atanu arenze iminsi itanu Imana yabanye nawe yavuye amahoro kandi aracyakomeza umurongo we mwiza wa politiki mu rugamba rwiza rwa demokarasi aharanira impinduka rwose aracyari wa wundi nta mpinduka nini hanyuma twitega iki mu giye gukurikizaho ni ibisanzwe n'ubundi icyo duharanira se cyari cyagerwaho twe twifuza ni uko ibintu bihinduka ikajya mu buryo Abanyarwanda kongera kubona ubwisanzure cyangwa se umuntu wese akongera kuba yakumva rwose ibyo akorerwa bimunyuze abo ibyo twaharaniraga mu gushyira mu bikorwa za mpamvu nziza 200 za ruda mu Rwanda zirwanye zigira ngo umunyarwanda wese arengane ubwo yaba mu Rwanda cyangwa uri hanze cyangwa ari wese iyo yigere kugira ubwisanzure ikugerweho ni uwo murongo n'ubundi ukomeje nta gusubira inyuma nta gutezuka nta gucika intege hanyuma kuriya yari ari kwa muganga yari ari kwa muganga nyine ribuye yigize gutangaza ngo bamusanze ngo arwaye umuntu yakibaza ngo mwishyu ari amafaranga bigize babaka yo kwishyura ibitaro kugira ngo atahe ariko nta deni afite mu bitaro urakoze cyane ngiye nicyo gihanga tubafatanye ijana ku ijana ubwabo baramufashe bamujyanayo bishatse kuvuga ngo bamujyanyeyo bumvikanye n'umuryango we kuko umuryango ntabwo wumvikana n'umuryango we kuko ntiyari arwaye ryari itekinika ryakorwaga baramufashe mu buryo bwo kuyobya uburari cyangwa se bwo kwita nyete bamujyanayo
byakozwe byose ntituzi ababikoraga cyangwa se n'abari barabyisinyeho kuko urabizi ko ibitaro byakira umuntu hari umuntu wabyisinyeho akavuga ngo nzanye uwo murwayi ariko n'iribu mu izina ryabo hari uwari ubahagarariye wagiye mu mazina ye akavuga ngo ngiye nisinyeho ko nzanye uyu muntu umuntu rero ubwo umunsi twamumenye neza ahubwo azakurikiranwa kuko kujya kwishingira umuntu ufite umuryango wakuwe mu rugo iwe mu buryo butazwi ibyo nabyo ni twabyita siki n'icyaha kidasanzwe ibyo byose amategeko agomba kuzakurikirana kuko ibyo ni ibintu bidasobanutse naho iby'amafaranga by'ubwo uwakoze ibyo tutari twamenya ariko ugomba kuzakurikiranwa kuko gufata umuntu w'umugabo umukuye mu rugo ukajya kwisinyaho ngo ngiye ngo mujyane kwa muganga ngo niribu ukagenda ukishyiraho izo nshingano zose nk'aho urushije impuhwe umuryango we cyangwa se urushije impuhwe abarwanashyaka be barenga amamiliyoni n'amamiliyoni wo kumva ko ari wowe ugiye kwisinyaho ibyo bintu kandi nyirizina uzi ko ibyo uri gukora ari ubuhezanguni ari ugutekinika kugira ngo usingirike baba bamwe cyangwa se bite nk'epfo y'ibyo y'ibyakorwaga ibyo byose bizakurikiranwa mu gihe kiri imbere kandi ukuri kuzagaragara kuko nta muntu n'umwe ushobora gukora ibyaha ngo ntabibazwe kandi ntabiryoze mubyita iki tubyita ibyo ni uguhonyora uburenganzira bw'ikiremwa muntu nawe ugenekereje ndumva nta ariko ariyo kadire wabifatamo kuko ni umuntu w'umugabo ufite umuryango ufite inshuti n'abavandimwe abarwanashyaka bamiliyoni n'amamiliyoni ayoboye nta bujyanama bwigeze gukorwa nta raporo yigeze itangwa muri ruda ngo bavuge ngo uyu muntu twamujyanye ku bw'izi mpamvu nta byigeze bimenyeshwa umuryango ngo dukoze ibingibi kubera izi mpamvu ibyo bakoze byose babikoze kubera bumvaga ko ari bo ku giti cyabo hari bumva ko bari hejuru y'amategeko cyangwa se amategeko atazabakurikirana ubwo rero amahindura burya ngo niyo mabi bategereje igihe kizajya hanyuma abatarabimenya murababwira iki ni irihe jambo mwababwira abatarabimenya twababwira ngo rwose turabatangariza ko nyakubahwa Barafinda perezida wa ruda ahari ubu ngubu ari mu rugo iwe ameze neza kandi ari mu murongo mwiza aracyari muzima nta kintu yabaye mu mezi agera kuri arindwi mu mezi agera kuri atanu amaze hariya nta hungabana yagize hirya kimwe dufite ko ari muzima avuye y'amahoro ibindi rwose nababwira ni uko nababwira ngo abakunzi ba ruda cyangwa se abakundaga ubutumwa bwiza cyangwa se impinduramatwara nziza y'Abarafinda fedi irakomeje kandi irakataje ibigori bigomba kuzahinduka ibigori mu gihe gitoya nta kirahinduka nta na gito nta gitoki na gitoya urugamba rwiza rwa demokarasi mu guhindura ibigori birakomeje mu gihe kitarambye kandi bizere bigomba kuba urakoze cyane reka tugushimire nawe akoze cyane njyana cyane